inkuru iteye ubwoba ariko iteye ubwoba aho bivugwa ko ibintu byamaze hari intambara y'umuhenerezo aho iyi ntambara irimo umunyakenya harimo umunyakenya hakabamo umugabo wari manager wo muri Kigali University iyi ngiyi ni y'umukire coach Gael aho bivugwa ko harimo intambara y'umuhenerezo we niboneye Godfather hari abantu bavuga amakuru bakayavuga nabi reka mbabwire ko njyewe niboneye ama video banyarwanda banyarwanda kazi niboneye muraza kumva inkuru ziri buze guca ibintu niboneye ama video y'abana ba server muri Kigali anniversary abanga bivuga ko bagiye kurega umukire barangajwe imbere n'uwari ushinzwe abakozi bita crema bagiye kurega ubuyobozi bw'iri ya company cyangwa bw'iri ya ba iri hejuru ku muturirwa mu mujyi wa Kigali bajya kumurega ishobize igiye kuba akasa mutwe Kigali isigaye iteye ubwoba Kigali si ikigoma aha hantu uyu muntu Shadibu warahazi cyane ararahasobanukirwa arahumva ariko ibiri kuberamo ni ibitari byo kubwirwa umwana w'umunyarwanda biteye ubwoba biravuga ko muri 150 sorry ko sinibutse kubihuza muri 155 nagonza kubihuza muri iriya restora muri iriya restora nyuma yuko babonye ko imikorere igomba cyangwa bakiramaze kuba benshi nya Kenya wagomba kuza gufatanya n'umunyarwanda kuyobora iriya bari cyangwa iriya restora ibintu bitagenze neza bikaba ngombwa ko umukire abafungisha imizigo shisha itabona uyu ni umukire wacu mwamenye nka shondoroketa iyo mvuze shondoroketa mu byumva cyane ejo nari kumwe n'umuhungu hano ubita Burusi Melody mwaramubonye bikavuga ko njyewe amakuru yamaze kugera mu nkiko mu bigenza cyaha checkinga WhatsApp ubona ni kuri account Twitter yawe namaze kugwereza nimero ya WhatsApp you can text me ubundi noneho ibindi tukaza kubiganira naho abahanzi kazi barahari abahanzi barahari I will help you ko niba mu byukuru ushaka gukora investment mu muziki I will do we gonna talk tuzaza kubivuganaho niba uri umuhanzi ufite impano unyandikire ndaguhuza n'abantu ariko si yuninde bitsiza amarangi bamwita umwe rukumbi Joe Black my guy thank you man urumva so tugiyenda gake rero biravugwa ko ubu turi kuvugana byamaze kurenga kuganira byamaze kwinjira mu nkiko mu yandi magambo niba ibivugwa ari byo umukire coach Gael bamaze kumutwara mu nkiko atwarwamo nuwitwa crema uyu nguyu numwe mu bantu barabakozi bawe hejuru bashinzwe abakozi muri kari ya kabari cyangwa muri iriya bare cyangwa muri restaurant cibi mu mujyi wa Kigali ariko si ni gute bijyageza aho hantu aba bana b'abasore babiri biyunze na crema uyu nguyu wari ushinzwe ibikorwa byo muri Kigali anniversary ni gute bihurije hamwe n'uyu mugabo ngo bajye gutanga ibirego ngo barege nyiriri ya bare ariwe coach Gael biraza gutanga iki impamvu tuvuga kuri coach Gael n'umwe mu ba manager ba managing umuziki mu gihugu cy'u Rwanda kandi bakabikora neza numwe waje gukora investment mu gihugu cy'u Rwanda bigera aho abakozi benshi bahabwa akazi muri uyu mujyi bimeze bite nibyo yafashe bano bana barabaturumbura babavana mu kazi shisha itabona biravugwa ko coach Gael cyangwa muri iriya karakabari muri iriya bare bagiye bagaterura abakozi bakabwira ati nimugaruke mu kazi mu mifukuzwa muri rukanwe bari bakoze iki byagenze bite imikorere y'aba bakozi yari imeze gute kuki sebuje yabirukanye ni gute bisanze ahantu uyu munyakenya wari wavanywe muri Kenya kugira ngo aze gufata iyi bara yishyire ku rundi rwego kuki yirukanwe
Uyu munyarwanda w'umuhanga mu bijyanye n'ibyo gutanga serivisi mu bintu byo kubyaho barira naho banywera witwa Crema irindi zina ndaza kurishaka kukiyirukanwe nk'umumbweti ese yirukanwe biginyuranyije n'amategeko byagenze gute kugira ngo yirukanwe amakuru ngeraho nuko uyu mugabo Crema ntabwo yari yakabaye umukozi permanent yari afite kontra yigeragezwa iyo bimeze gutyo ukaba udafite imikorere ihwitswe nta nteguza uhabwa abantu muzi ibintu by'imikorere n'imikoreshereze muzi ko habaho amezi atatu cyangwa amezi atandatu yigeragezwa niryo uyu mugabo yari arimo tugaruke kuri aba bana babiri rero birukanwe muri Kigali anniversary bakoraga nk'aba babita gute bamwe bacugusa amacupa bamwe batangazate bamwe babari hara kuri kontore babita gute muze kunyibutsa abantu mukunda kujya mu kabari mukuje ni kumbusha Tony funga mike yawe ufungure kamera yawe abakobwa banje hano mugomba kubisobanukirwa ubundi babasaba ikintu kimwe gufunga kamera na kugufunga mike mugafungura kamera ibingi biramfasha this helps me very very well kansabe aba content creator mutagira content aba youtuber mugera mugafata akantu gato inkuye muri Kigali anniversary iyi ni inkuru ndibuze kubabwira njye nanyuze uruhande kuko nabonye ibintu birashoboka ko hari ukuntu tujya dufata ibintu tukagenda tukabishyira muri negativity gusa everybody umuntu ufite abakozi n'abakoresha cyangwa abantu bafite business bakora Tony ndashanga ufungure kamera ha ndavuga nyiranyinya mfungura kamera mimi abantu mwese ndashaka mufungure kamera mufatire urugero ku muntu bita Nonox mu minota ndashyiraho kamera uzuyishyira umbwira amakuru ukuntu bimeze Musanze so muri inkuru yo mu Kigali anniversary aho nakubwira ko aya masaha abanzi b'umukire coach gael navuga ko bari kwishima bari kubyina bitewe n'akantu n'ukuntu bitari kugenda neza ibingibi byaba ari ibyishimo kunjiji n'abantu batazi gukora business n'uko zikorwa niko bigenda iyo ufite business abamo challenge bamwe bakirukanwa abandi bakaza bakajya mu nkiko nicyo bikwereka umuntu ukora ariko muri Kigali anniversary ntabwo nari ninjira mu by'umuziki mu muziki ndaza kuzamo gato yababwira ibintu muri buze gutungurwa nabyo so ubu turi kuvugana amakuru mfite impapuro zamaze kungeraho zo mu rukiko n'ibirego uwo bita Crema uyu Crema niwe warushinzwe abakozi cyangwa warushinzwe ni management ni manager mu bintu bijyanye n'ibyo no kugurisha no kugurisha rushinzwe control y'ibigu y'ibinyobwa n'ibiribwa hariya ushinzwe niwe nuva ngo niwe warushinzwe ibindi restaurant batumuye kabutindi batayiteguje mukuntu mutumura batamuteguje yaravuze ati nza amategeko andengera coach gael ngo utwaye mu nkiko mpaka coach gael aravuga ati ngiyewe nagiye mu buhinde mvuye mu buhinde njya muri amerika mpageze mpereza abazungu akazi ndaguha umunyamategeko wanjye mwesurane mpaka turi kumwe uyu Crema wirukanwe nk'umumbweti yaje gusanga adashobora kwihanganira kwishora muri uru rugamba n'umunyamafaranga w'umudiaspora ufite amafaranga atari make izi ngo team bruising ngo arukuntu ngo zigira ariko sha mwatapinze no gukanda kuri iyi foto byabananiye murakanda aho mubonye nzanye umukobwa mwiza gusa mwabyohemwe ni mukande ndabizi muri abatindi umuntu ufite angaba amafaranga niba shadi bashobora kuza panaka yanduza abantu mwitwa ngo muri abagabo muraburi intoki zikorera amafaranga muburi intoki zitapinga hano ariko ntimushobotse pe so Crema akimara kubona uyu ari umukozi wa coach gael muri iriya company akimara kuba adashobora kwishora mu rubanza wenyine yahisemo gufata abana birukanwe ariko aba bana bari bakoze amanyanga ku makuru mfite afite ibimenyetso aba bana bakoze ibinyuranyijwe n'amategeko ni ibisambo bibye basebuja ibimenyetso birahari
aragenda arabafata abashora mu manza z'ubugoryi ziri buze kuba costinga n'ibisanga muri izi manza babashora muri izi manza ko birukanwe nabo badategujwe ariko bari bakoze amanyanga byo nabyiboneye. There is no comment about this. So the thing is, nimpamvu nirinze kubyinjiramo deep, kwinjira muri business y'undi muntu ukaza kwicyura comment. Hari ibintu bigenga abakozi n'abakoresha, hakabaho amategeko agenga ama business, ku buryo uramutse uvuze kuri business y'umuntu ushobora kunyerera mu rurimi ugakoreramo amakosa bikasa nkaho wazindagije business y'umuntu kandi atanga imisoro mu gihugu, ugasanga ukoze ibigize icyaha ukabiryozwa. Ari impamvu Godfather buriya ngenda gake niba ngiye kubaha amakuru. So aya makuru ndayabaha gutya rero. Muri Kigali anniversary nka kamwe muri restaurant ziryoshye mu mujyi wa Kigali, aho bivugwa ko harimo intambara y'umuhenerezo. Ariko se makuru niki kijya mbere? Mukundwa wafunguye kamera, noni wewe utegereje iki? Ureba ndaje nifungure karifana nuko nari nyirimo. Ureba ndaje nifungure karifana. Ufite amamayiko? Ese mukundwa umeze neza? Ariko umeze nk'uwisize amamesa. Vanamo iyo filitra, vanamo filitra. Dore murebe rero, asubira akize murebe n'ifotira, biratandukanye, biratangaje. Vana muri filitra uze tukurebe nk'uko meze sheri. Muratwiba. Aha, hano kandi undi mukobwa usa nk'aho asa neza gato, reka muzamu. Nuvuga ngo nozo tugomba audience, ikibazo mfite abagabo hano, abagabo abasore mfite aha ngaha baramuka. Nuvuga ngo nozo tugomba audience. Doruyo ngoyo. Mwana wanje. Tukende gake nabwo uri kubigenda. Uyu musenzi ko atanye itaba. Mukanya arabatejemo. Uyu nguyu amwita Frank, nta mugabo nazamura kuri pano yanjye nona. Abagabo mba ngomba kumanza nkabashyira akantu mu kanwa, mukamanza mukinyuguza, mukareba uburanga bw'abakobwa hano. Noni ugiye he sheri? Ndi banyarwanda kazi basore muri aha ndebera ikiremwa. Dore umwana ufite uburanga, hanagura kamera yawe sheri, hanagura kamera ifite ukuntu ifitemo flu. Ikenze bikorese byo. Aleluya. Murabona? Turashize. Reka manza yihanagure. Ubwire abantu babwire abandi. Niba utari umukobwa ugasaba mike utari umukobwa ufite uburanga, guma aho hasi. Ntabwo pano yanjye yinjirwaho n'ibitegwa joro. Ndakurahiye, ntabwo iwanjye bikora. So tugiye kwinjira mu nkuru. Iyi nkuru ndibuze kuvuga ko igiye kuba inkundura cyangwa ikazana changema, igiye kuzana changema ku ruhande rumwe cyangwa urundi. Pusi yarabaye bro. Shadibu, nakubwiye ko pusi atari umuntu wo kwizera, wanga kunyumva. Bu, nakubwiye ko pusi atari umuntu wo kwizerwa, ukanga kunyumva. Ese ari he? Yakoze iki? Pusi, nakubwiye ko pusi yari umuzikama, wanga kunyumva. Oh my god, I told you, narabikubwiye. Ese no nagiye he? Kabantu bose babaye basikama. Warabibonye? Nabibonye pe. Ndasaba abantu gutapinga.
hari akab uyu okay none yagarutse bamwita MP uyu MP arazaga ara kavuga ati Godfather bitewe n'uburyo nkwemera afata umwana w'intare ari ku bungu n'umurizo w'ihene nta wampa narumiwe ngiye buri abantu nje narumiwe abagabo sadibo birababaje uyu nakugize ukuri yarazaga nakana umwana akara kintare pa akaza akavuga ati nimunzanire shadibo none asigaza hangaha ibi ni biki kamushi yewe gawe ahangaha shadibo niwe mugabo dufite shadibo niwe mugabo numva ngo panaragenda akayitosa abandi baraho ngaho nakubwiye mukundo wagerageje kuzamura kamera picungo bimeze bitesheri oh Jesus Christ sha MP shantaje bgafa give me few minutes okay no, take your time take your I'm time. Setting myself take your time hanyuma MP fungura mike yawe MP fungura mikro yawe fungura mike yawe gato ifungure Godfather ndakugurira kajipo ndakugurira kajipo ntabujwa ibyumvikana ukuntu ushadi bashobora kwanduza pano yawe abantu babagabo ubundi abagabo ubundi hari umutipe hari umukobwa nagiye gutereta umukobwa ejo bundi mbere uko ntagira inkuru arambwira ati Godfather nimupowe mutuze mugume hamwe kuko abana b'abakobwa bari bahanganye no gushaka ifaranga n'abatarifite barashaka basaza bari baha nta mukobwa witaye ku musore kuko afite ubwana bwiza abakobwa turi bize no gushaka amafaranga abahungu mudafite amafaranga muri broker murongorana hagati yanyu ureta gute kandi motere yaragunze rega batwi rero kubona abakobwa bashobora kukwakiriza ikofi bafite uburanga bakuru ibintu byumvikana shadibo gukubiza nk'amadolari nka 25 shadibo ni bo wanjye rwose ubwo ndashaka kwibaza ndibaza ntabwo ndi kubikurira ngo mbyumve abagabo bagiye he ubundi ngira slenge yo kuza abadamu igitsina gore cyangwa abakobwa bafite uburanga buhebuje akaba aribo nzamura mbere hano nkanabasaba gushyiraho kamera dore iki kiremwa dore uyu mwana ufite umusatsi ndebera lipsi y'uyu mwana w'umukobwa dore ijosi rye ariko sugiye nyina butisigaruka garuka noni dore umwana cyadi ndebera nkazamura abana we ha mi TikTok fungura kamera yawe ndebera babana urebe umwana ukuntu ameze abagabo dufite ahangaha nkibaza muri bazima muratekereza exact nindo bikoze No, thank you. You see? Abana b'abakobwa hano bafite bazi uburyo bw'ifaranga. Dufite abagabo bari broke kurusha ibindi byose. Ni ukuvuga ngo abasore baza ahangaha kumaze bakoresha na Wi-Fi zo mu nzu y'abanyina. Nta bagabo dufite. Ubundi umugabo agirwa n'ifaranga mu cyongereza bivuga neza ngo handsome. Intoki zanyu nta kintu kizirimo. Bana bato bakoga mufungure kamera zanyu. Ubundi tumaze ducure bufuni na buhoro izingirwa abasore. Niturangiza ariko babwiye mukande kuri hatimi umwana afite umusatsi dore umusatsi izimanikane ziri kujya he turashize ariko shadi wagira ukaga kuntera mosiyo so mbere yuko dutangira inkuru rero ntegereje umunyamakuru kugira ngo azi mbwira abajene kwa platform yangu ntabwo nkeneye mukobwa hano urengerwa n'ikintu kimwe n'uburanga umusore ukarengerwa n'ikofi yawe ubundi space karyoha nk'imineke na ko live dore umwana itanoni dore igituza dore umutima dore isura dore uburanga dore inzobe dore imisatsi turi kumwe n'isoni ntabwo nta soni nta musukobwa ufite uburanga nk'ubwo bawugira isoni turi kumwe romantike tukatugwa n'umwamikazi umupfumukazi shadibu shadia shadibu umwe rukumbi uhagarariye abari narababwiye ngo shadibu ni umwamikazi w'igitsina gore cy'u Rwanda nta mugabo ndi buhe mike
umugabo ndagutegeka gukora kuri aba bana b'abakobwa akoraho ukamwereka ko muri abagabo na mugabo muri buhemaye hanyuma se MP wa ni umuntu